Hari umusaruro uva ku mafi hakaba n'umusaruro uva mu buhinzi kandi wose hamwe uturutse kuri aya mazi nk'idamu ngaburira twashyizemo amafi 2000 ubwo rero mu mezi arindwi iyo wayagaburiye neza hashobora kuvamo ibiro 500 mbere yuko uyu mushinguza ukaduhaya madamu twagiranaga ibibazo bitewe no gucuranwa amazi mu gishanga buri wese yakeneye ntabwo twari tuzi kurya imboga ariko muri no muri iki gihe imirire yarahindutse ibiryo byose ubu ngubu turiye haba hariho imboga hariho n'imbuto